twebwe turabaha twabahiga nta murara wabahiga uha ucheke baze kubwiye nta murara wabahiga uha imurara wacu murara numuha turabaha noneho ariko abo baha baraje mu kujabuka bati Burundi bashitse Burundi sogokuru sinavuga cyane sogokuru yaciye Burundi gashuri yageze yaciye Burundi yavuye mu Rwanda aje Burundi ashitse Burundi arahabe imisi mikeye uko niryo zina ry'abarundi asanga yacyanye na ruheka kera kagiraga guhuraga kwa kundi nka mwabashije aho imiraraga yacyanye na ruheka twumva gashuri mwombi bava ari umwongera ruheka ava mu Rwanda aje Burundi ashitse mu kujabuka turashinya kabisa kuko utobashije inama twabagendera umuhungu nakenera gushaka akabona umugeni mwiza azaza abwira ababyeyi biwe avuga ngo nabonye umukobwa kwa kanaka none ga uri data ubaye umushimye ya kunsabira niba mufite icyo muhuriyeho nawe niba nyogosenga ari nyoko wanyu ari mwishwa wawe iso niba uzoguhangura kujya kumusaba tukavuga n'umukobwa ngo mupatane mukwe iyo ngiye rwishishwa ababyeyi batabizi mbere nubenga ku mukobwa ukamukunda banza ubimenyeshe ababyeyi bawe ababyeyi bawe niba bari muri Congo cyangwa bari mu Rwanda bimenyeshe so wanyu muturanye na mukuru wawe mukuru wawe ahaguruke aje kugusabira wa mugenyi washimye kandi asanze hari cyo mupfana akubuze utaraje kumusaba nuko ni mirara cangwe se imiryango y'abanyamurenge se imirara niyo miryango sinzi imiryango mirara niyo mukuru umurara niyo mukuru umuryango ninzu oh urumva nyine dufitemo ibintu byinshi natwe dusaba kwiga imirara y'abanyamurenge ni myinshi cyane turabize se ubugeze abanyamurenge bose imirara nyine tuyishize hamwe imaze kuba ingahe abo biyongeremo bari bavuye kari 28 n'inda yari 24 abo biyongere baje bari bavuye bavuye mu yindi no amahitonde akatuhitondere cyane igira hino njye nkubwire kabazo na wazi none ndi nakingenzi wa akabazo bavuze ni mu mirara twe tuvuga imurara wacu w'abarundi abarundi ndiyanjiraho kandi nasanze n'ubundi ndi kumwitegera nkumva batugezeho nkumva barabivuze bamwe badukozeho noneho ubwo naje reka nikoreho njyenyine umurara w'abarundi muzamuvuga ngo abarundi ntituri abarundi twebwe turabaha twabahiga nta murara wabahiga uha ucheke baze kubwiye nta murara wabahiga uha imurara wacu murara numuha turabaha noneho ariko abo baha baraje mu kujabuka bati Burundi bashitse Burundi sogokuru sinavuga cyane sogokuru yaciye Burundi gashuri
yageze yaciye Burundi yavuye mu Rwanda aje Burundi ashitsi Burundi arahabaye imisi mikeye uko niryo zina rya Burundi asanga yacyanye na Ruheka kera kagiye kaguhuraga kwa kundi nka mwabashije aho imiraraga yahacanye na Ruheka wumva gashuri mwombi bava ari umwongera Ruheka ava mu Rwanda aje Burundi ashitse mu kujabuka yajabukanye na gashuri Ruheka umuvukano wacu aho benshi baza bawubaza naho wanjye uturuka wa Ruheka na gashuri na muhayi we yarasigaye banzu ndi muhaga we ntaho yasigaraga yaramushabukanye yaramusigaga ntiyamusigaga naho wavuzega imiraraga ngiye kuvugaga ukundi imirara yahuye bajabuka bose ino hakuno babita Barundi basangiye nibyo Ruheka na gashuri ibyo bariko batanga bajabuka bose bagiye basangira ubumwe bagenda batanga ibyo batanga kugera bageze murenge urabyumva noneho bose ngo baze kugera ino hakuno bose bitwa Barundi muri Kongo baba Barundi ariko baba Barundi babongera baba Barundi babaha aho turacyariko tugenda noneho bigiye ngo bize gushika muri 59 havamo hano mwa Ruheka havamo abanagana nabo bitwa abahondo tumva ko bavuye muri wa murara wa Barundi bitwa abahondo tihari kera hari muri Hari muri 59 simvuga ngo mvuge naho ariko ndahaze naho n'umunsi batandukana baba bahundu tumva ko habaye muri yanzu ya Barundi habaye zibaye zitatu habaye abahondogo habaye abaha habaye abongera ariko bose bafite aho bakunda banze batengeye ko mvuga manze moro uragenda gakora nagenda zisadu ko ziragenda zisadu kamwe kwa ahubwo bafite nabantu wewe wabajije ngo gituma moko yagumye kuba menshi na mvuza ngo reka banze niyanjireho sinza kwanjira ku bandi biragenda ngo bize gushika muri 80 ivyoga ni jamindi twagiye kuvuga mbere rya zina ryacu rigiye kubaga riravuga ngo mu kivu uyu munsi tuvuga ngo abanyamurenge natwe turaba abahika noneho ntitwiyitaga ntitwagumanaga rya zina ry'abaha baravuze ngo noneho tubaye abahiga ni sogokuru subwoko ni sogokuru biragenda tuba abahiga ngo ze kuba muri iyi misiga niho haba abacu gabantu havuga mabantu havuga ni murumuna wabuhika baravuka nabo baravuka ni murumuna wabuhika ejo bundi muri iyi misiga kuko gabuhiga ari wabyaye mabantu nawe baravuga batese ntiduhora ku izina rya mukuru wacu natwe turikukira tubaye aba bantu twayumvaga abantu amoko azagenda akura agenda agakura ntumvaga turacyari mu Barundi aba bantu gabati natwe ntitukira abahiga tubaye aba bantu turaguma twitwa izina rya mukuru wacu natwe tubaye aba bantu kera mu Barundi zibaye inzu zine twayumvaga ubwani y'amoko zibaye inzu zine tugiye kuvuga dusubiraga amoko gwa ya yandi yavuze ga sinzi warikomejemo wavuze ngo se gituma abantu ayamoko yagiye yahura na yake abo bo nuko abarundi bo nuko zibaye inzu zine nabazabaza ngo se muravuka na gute ndagira ngo wumvise iyo twaturutse
ariko bavuyemo nanone hinjira amabandi ingabo ya mwamuhi abahire gari bo bahinda nabazigaho barasubiragabo basubira hariya abahima bavuye n'ugutsimburamo none twarahuye abo ngabo nabo baradusanga ubuga turacara abasisi ntibiraro habivamo uko abo ndi warubaza waruzi kwa abahire nibo bahinda nabazigaba twarahuriye mu bidego twahaririye uko wimenye ko ari bene wacu nuko imiryango yagihura yahura igahubwa gukenye bakaba bahuza umuryango n'undi inkomoko ni ndende ni yaba basaza uhamenya cyane tuvuge nka basinga n'abagunga n'abanyabyinshi aho twariye amaka nabonye tuzijya kakangahe nari ya tindi timza ngoma twarayiri inka turayijya n'abanyabyinshi igatangwa nande n'abagungu abagabo nyine abo ngabo bihujije bana batanga inka ikimasa kikabangwa imirimba twarayiri ari kumwe n'uyu musaza imirimba barayijya hehe handi barayijya nari ya mu minembwe baraziriye ngo turahuye n'abanyabyinshi n'abagungu inyungu ni izi ndabaza nandetse narizi iyo nyungu iyo yaturutse aho ngaho none inyungu inyungu reka barahandusha barahandusha inyungu inyungu icyo bari bashingiyeho n'ubwira nta wundi muvukanye ni ukuvuga ngo bwarubwira abangaba kandi ni ukuri byarakoze nanone ba bandi wagira ikibazo kuko mwavuze ngo turujibanye mugafashanya mugasangira bakagufasha wagira urubanza bakagufasha wagira icyo uhuye nabyo bakagufasha n'ubwira uyu yari perezida mu rugezi rugezi rwose rw'abanyabyinshi n'abasinga niwe wari uruyoboye kuko wacu n'abasinga byo narabikubwiye nawe wa munsi n'umushyi nanjye abagabo bakuru bavuga amateka yabyo aravuga ngo guhura kw'abanyabyinshi n'abasinga ni intambara zabaye mu rwanda z'amami byinshi arwana n'ababo bavukana ine mu by'ubwami ngo bashake kumuhima yiyambaza abasinga baraza baramufasha bararwana urugamba barwanye rwose baratsinzwe baratsinze ariko barabafasha abasinga batakaza abantu abanyabyinshi batakaza abantu ngo bagaruke abagabo bati noneho kugira ngo duhuze bino bintu neza nuko ducurirana abagore abasinga bacura abagore b'abanyabyinshi abandi banyabyinshi bacura abasinga barabyarirana ubundi kandi baravuga ngo inka y'umunyabyinshi izira habaga inka zazira zitazi zazinywa abandi baza bayinywa abasinga barayinywa ntiyagira ukwiba zazaga zinywobwa n'abandi zigahuma zigahuma amata amata yayo undi yaza utari umuntu wanyu kame ihuma nk'abasinga zacu barazinywa zizira iz'abasinga turazinywa zizira turahura tubamaga tuba nk'ubwoko n'ubu minembwe twakoreranaga ibibazo bibaye ibikorwa byose tukabikorerana nyine nk'abavukana ni uko byagenze n'abagunga n'abanyabyinshi bo bazavuga ngo barahuye ngo mugunga na byinshi ngo barahuye ngo baravukana icyo gituma ibo bahuye basa n'abavukana muri izo nzira iyo miryango twahuye nta yindi iyi mirara yindi abatwari abakibo bagira nabo izindi zuba hari imirara idafite aho bahuriye n'abandi ibo gusa bonyine bikukiye abatwari ntibahura n'abasegeri abatwari n'abasegeri n'abahayashunga nibo bahayashunga harimo n'abatura n'abatura barimo umusaza mwebwe gasinzira yahuye n'ahandi nyine cyangwa gasinzira iwe ni gutegereje ngo aduheze amateka ya gasinzira twebwe turi kuki ya twenyine
ariko baragenda basiga bene se bamujonga n'umujonga barabasizega ngo ngo kandi yagiye mu bashonga bari bagenda bamufataga basinga mwara mananiwe oyo nditwa munani yari nani baragenda gusaka makumu babiga ngo bene se ntibasiga yese tibahari ntibasinga niko kwasebwimba bane kwasebwimba ko batanyagurise bamubaza bashya abandi bakajya abandi bakajya reka bifate oke gani ibindi reka tugane ku musozo kandi mwatuganirije ibintu byiza cyane ariko nanone ga reka turangize mutangaga inama kuri ibintu byose twavuze niyenda mubona hari ibintu byinshi bitagororotse twa hari ibintu byinshi tutakozeho niyenda tuzokoreramo ikindi gihe bijanye n'imifumoro n'ibintu byinshi twakoraho ariko reka tugane ku musozo niyenda cyano cyacu kibaye kirekire cyane tuzasura dukore ku mufumoro icyo bita gufumora sinzi nimba mwana kitubwira tunarangiza gusa gufumora mu Banyamurenge bifite inyungu cyangwa bigomba no kurangira nyine nkuko bamwe bavuga ngo nta kamaro bifite abandi ngo bifite akamaro sinzi icyo mwabivuga kugira ngo tugane ku musoro icyo twabivugaho gufomora ntikoshira ntabwo habe nubwo muzosha muri Amerika
kuko uracyari kusaba uruko rareka gushaka se uzaja gushaka udafomoye uzakwa udafomoye gufomora na maraso yo bantu niko navuze ngo burubwoko burubwoko burafomora numuwembe numupfurero sinakubwiye na wa mu Côte d'Ivoire kwa fomora ntabwo ko budafomora umufomoro ntiwoshira ntabwo bikoregwe gufomora no mushuka mwiza cyane bikorwa rekana inkomoko y'abantu numuco mwiza kandi gufomora taho bihuriye n'ubukristo bihuriye numuco mwiza oro aho bitandukanye ni mwikanisa ariko hanze bitagira mwikanisa numuco uzaba karande kuzogeza no kuzukuruza numuco mwiza cyane ndakwira gushira kimukwiye kumara mu myaka nk'itatu ine iri imbere cyangwa na cumi cyangwa makumyabiri tuvuge n'icyo gihe murabona ibintu byo gufomora bizaba kera ari mu mako ya bene wabo bizaba bihari kuko kera buhaye ufata uhaye ubaza nibyo bituma bizahaba uku waje kubaza nico nibyo bizotuma bije niba bahaba kugarura abantu bize babanyabwenge ba intellectuel niba bahaba kugarura umuco gufomora leka tuvuge hejuru yo gufomora gufomora birabane biri kumwe na wa muco niwo muco wa mbere ni mukenera ko bishira mwebwe usibye kuko kera mwabigaruye mwaye mubyerekana mukana bibaza no kugira ngo namwe mufate ujya mu muco wa kera none se umufomora urushize no gushaka kuba gushize no gusabika kuba gushize kubera kuko uyu giye gusaba wawe watekereje uzuye kumusaba inka yayiguha ukamuha inzoga ukayifomorera ahubwo azagaruka kuyimwishusa nishaka kuvuga muri mukuvuga ngo noneho ngo inzoga muranga kuvuga inzoga ngo mwikanisa nanone abe nubwo yita isoda urafomora nubwo uzana y'amazi bari mukunga urafomora n'ifaranga urafomora kubera ko ibitwarira zina nyine nishaka utuzozitaho nuzita ngo ngizi ifaranga nzanye zije gucura urubanza nanone uzabuhaye ifomora nuzita isoda ngiyi isoda nanone uzoyikora uhaye ifomora gufomora ko ntabwo koshira kandi hatari umufomoro nicyo gituma bahabazana bishwa babo ndepo urumva mbere umufomoro noza kubanza wamenyekanisha abantu tuvukane wazaga kwa umukobwa y'abana bashingirwaga na base niho bazaga bafomora akamenya umugeni hayazana ariko ubu ngubu kuko nta mufomoro uhari nicyo gituma abana bahabazana bishwa babo kuko nta mufomoro nze urabivuga iki nyine kugira ngo nawe turangize ufomora nikindi kitokuka usaho tubinenga naha mwikanisa bafomora mugeni yarasabwe yarakowe byararangiye yarashowe yaracyuwe abapasiteri baramushyingiye ngo abantu bose kwanje imifomoro niyo tuba tunenga itya ariko imifomoro niyo gusaba umugeni ntizokuka izahoraho mirere gusaba bikuririya babishyize mu makanisa niho niho tuba tugayatwa mu nzu baza mu ikanisa bagende bagiye gukora ubukwe gusa baza n'ibyo bazanye ariko umufomo n'uwo mu nzu muri rwa rugo waje gusa usabire mu nzu tukwiye kuba mu ikanisa ni ugusengera abageni no gutanga impano no gushima ibyo bintu bitatu ibyo bikwiye kuba mu rusengero gushingira no gutanga impano ikindi buze ndikije nibyo no gushingira no gushima cyane no gushima gushima ku mwabonye ni mu ikanisa mbere no gusengera indwa icya kabiri ni ugushima cya gatatu ni ugutanga impano nibyo na mufomoro ukwiriye kuba umugeni atarataha mwihaye usaba saba kwasa ubukwe nyuma yo gushingira yo abapasiteri gushingira indobo nta mufomoro ukwiriye kubaho ko niko guta umuco turiya barimo kujyana umufomoro mu ikanisa turiya bataye umuco
umuco ubera mu gusaba kubera mu nzu kubera mu ikanisa ibintu ni byinshi cyane reka tugane ku musozo nienda tuzasura duhure tuganire nienda abantu bakuze cyangwa bato bashobora gusubira kuvuga ati turifuza gusubira kumva ibiganiro bya basaza tuzababagezaho kandi reka tubashimire kuba mwatwitabye tukanaganira sinzi nimba ijambo rya nyuma nawe ubwira abantu ba ijambo tuvuga rya nyuma turacyari kubasohi turashaka ngo abasore batwumve bubaha ababyeyi kakurya igitabo kivugo bagende bubaha ababyeyi ababyeyi basaba inama mu babyeyi iyo umuntu abuze inama aba yageze n'aba yataye umuco ariko icyambere ico dusabye niba nibubaha ababyeyi basaba inama mu babyeyi murakoze turashimye kabisa kuko utubashije inama twabagendera umuhungu nakenera gushaka akabona umugeni mwiza azaza abwira ababyeyi biwe avuga ngo nabonye umukobwa kwa kanaka none ga uri data ubaye umushimye ya kunsabira niba mufite icyo muhuriyeho nawe niba nyogosenga ari nyoko wanyu ari mwishwa wawe iso niba uzoguhangura kujya kumusaba tukavuga n'umukobwa ngo mupatane mukwe iyo ngiye rwishishwa ababyeyi batabizi mbere nubenga ku mukobwa ukamukunda banze ubimenyeshe ababyeyi bawe ababyeyi bawe niba bari muri Congo cyangwa bari mu Rwanda bimenyeshe so wanyu muturanye na mukuru wawe mukuru wawe ahaguruke aje kugusabira wa mugenyi washimye kandi asanze hari cyo mupfana akubuze akubuze utaraje kumusaba nuko yego izo bintu mutubwire nyine ngo tubabwire icyo mwoshingiraho n'icyo mwogenderaho cy'abasaza nibyo nibyo by'umuco cyane mureke kwirekura abasore umugende mubakimarire mu bintu byo gushaka mu bintu byo gukundana ngo mwama mukundana mu mari muzamubaza ababyeyi kuko birimo imvugo ninshi n'ibintu byinshi ushobora gukunda umukobwa ari nyoko wanyu ari mwishwa wawe ari nyogosenge wowe ntumuzi muri mukwama mukunda umukobwa gusa akaba ariwe mubona ntimubone kuko akomoka ahantu ushobora guhuza amaraso ariko mugende mwubahe muza mubishyira mu babyeyi nukunda ubanze ubwire ababyeyi babisubiremo bakubwire ngo uriya mukobwa mushake natwe turamuzi twaranahashingiye naka turavuka ibyo bintu kandi nanone uzoza na wa mugeni bakuru bawe ntibazoza barara muri yanzu yabo kuko bazanye mwishwa wabo bazokunena uzaba umukwe wabo muvukana kuko bazanye mwishwa uri umukwe wowe wakurikiye ishusho y'umukobwa ngo ni mwiza ariko abo muvukana bazokunena ubaye umukwe wawe ntimuzosangira ntibazorara mu wawe ntibazokogosha uri umukwe urumva muzotandukana mushiki wawe agende nawe abanyakobukwe tuzorara mwa mushiki wawe kuko abanyakobukwe kugezaho n'abandi muvukana bose nawe abanene mureke dushaka abanyamahanga nizo byiza mwarutaye nyine mugende mubashaka ndakunda uko abasaza bavuze ni kukurangiza ku ijambo nukubaha umuco uwakavukire wacu w'agakondo ntutakare ukomeze kuzogenda gufomora ni byiza ni ugusaba ntiwusaba udafomoye ngo
utange kabyare muri wa muryango ha usabamo ndi wo saba utafumuye ndi wo kandi inzoga yosigirirwa kwayo inzoga yo gusabirembo inzoga yo gushitsa inka inzoga yo gucanisha inzoga zo gukoshanya izo nizo ubaho ngo zigende zitagira umufumuro umufumuro ni we manzo ibintu byose kwabana gushikirizwa ibintu kwabana guhabwa ibyo hasaba iyo kwabana gukurikira umuco wacu bakavukire ukareka kuza abantu bishyiye ngo nabonye umukobwa gusahari ya mu kanisa muzengera wa wisimbiza ngo nubone ubona kuza utazi ngiraye ushaka ingiraye umenye ko atari umwishwa umenye ko ntaho muhuriye hatoya ho tuma hica ubumwe yasigaye rero uko imana n'abagabo ibi nabyo mwatangije kandi mwamushakisha umuco mu basaza nyine kuko ibo barawuzi ni mubishire no mu basore muzamuzana abasore mubahuze n'abasaza nabo bamenye wewe urashobora kumva ariko uriya wundi wari ibihuruke kugira ngo tumugarure nawe amenye umuco cyangwa nimba hari ubundi bwenge mwukoresha kugira ngo muwagarure nabo bamenye umuco baviriya baroye nubwo twahunze turi impunzi tukaba turi mu mahanga ntitugomba guta umuco ngo twigire nk'abantu uzubona bariya baza barara hariya munsi y'ikiraro kuriya kera abana bacu bamwe basigaye barara hariya ariko nimugende muje no mu basore mubashire hano kuri YouTube mubazanire abasaza baza baba hano kuko twebwe baradusize bari kure reka tubashimire kuba mwakurikiranye ikiganiro cyacu ibiganiro byacu ni akagaruka tuzagenda tubacishirizaho byinshi by'amateka murakoze cyane.